azamu ya hageze icumbise kuri TDMI Hotel ni naho bari bacumbitse ubushize baje ejo bundi muri TDMI Hotel cyane n'icyovu yabaga kubwa TDMI Hotel hariya mu mugi ni naho azamu ejo bundi za muri Rayon de yari icumbitse ifite ifaranga nk'iri nuko ntumwe ariko aba officials bayo bo bari bacumbikiwe Serena byashoboka ko abayobozi bo basubiye Serena ariko ikipe nyirizo n'abakinnyi bari hariya kuri Hotel Demir hano mu mugi ntungu wese baravuguruye hameze neza cyane oya hagari iki nyine ntabwo nkunda kumva abakipe acumbika kujya indani indani ubundi abakipe bamupira amaguru ntabwo bakunda gucumbika mu mugi ngo barahakunze cyane mu mugi indani indani kabisa ngo barahakunze hameze neza bashobora kuba barishimiye iranteko y'abashinwa Imanukanye akinnyi benshi pe amaze yose akomeye n'abakinnyi basigaye Mohamed Mustafa n'umuzamu Zubeira Foba Jason Fuentes Yannick Bangala Abdallah Keri Yoro Diaby Abdallah Keri bamuzanye cyane Abdallah Keri yaravunitse arimo umudefanseri wabo ukomeye cyane yaravunitse bamubagira muri Afurika y'Epfo mu mwaka ushize yaje amanutse Kigali ntabwo ari gukina kubera ko aracyarwaye ari kugerageza kugenda ahaguruka agaruka ubwo niko akundi bavuga bati ni match ikomeye cyane dukeneye n'abo bakinnyi nubwo atakinishwa ariko ari hafi y'abagenzi be nibatwara n'igikombe azafata umudasho wa champions league azafata Abdallah Keri Mwaikenda Lusajo arimo cyane Pascal Musindo Nathan Chilambo, Sheikh Sidibe, arimo cyane, Adolf Mutansingwa, James Akaminko, sina ryiza cyane nkunda, harimo bita Ever Meza, nawe n'umunyakolombiya, James Akaminko, icyo zina kisera zaba arimo kwimanuka, harimo bita Mamadou Samake, arimo cyane, Sheikh Nadia Kite, arimo cyane, harimo bita Sadun Nassor, harubita Idi Nado ndetse na Jibril Sila hamanutse maestro ku mashoti aremere cyane Frank Tiese munya Cote d'Ivoire harimo kandi Faisal Salum Abdallah aka Feitoto Zanzibar Finest harimo bita Adam ndetse na Utayizamu watsinze igitego rukumbi cyabonetse ku mukino ubanza cya penalite munya Colombia Yonier Blanco. Oya, banza gushaka ikibuga bakore uyu munsi. Oya. Wowe bazakoresha ku mahoro ko match kwa gatanda. Ni kwa gatanda. Ejo n'ubwo nubwo bemere gukora kuri stade cyangwa cha stade amahoro sa 2. Match kuri kuri match kuri kuri match kuri kuri match match kuri kuri match kuri kuri match kuri kuri match kuri kuri match kuri umunyamakuru amacu wayekaniye kuri urwo rwego yes ubwo rero twari tukiri kuri APR bakoze imyitozo ku kibuga cy'imyitozo cya stade amahoro bakinnyi bose amakuru mfite ni uko bose bahari nta n'umwe ufite ikibazo imyitozo yagenze neza abakinnyi ngo bafite morale iri hejuru abakinnyi nyuma yo gusurwa n'abagaba n'umugaba mukuru w'ingabo ndetse n'umugaba w'ingabo zirwanira ku butaka ngo barababwiye ngo ikintu cyitwa amafaranga ni kize kibura muri APR cyangwa muri RDF muri rusange ahubwo icyabuze ni abaza kuyafata n'uburyo bayafatamo mutsinde ubundi mutoza amafaranga ngo ntabwo APR ntabwo ijya itegera abantu abakinnyi amafaranga muri mutsinde match turaba 200,000 oya APR ntigira primu barakubwira ngo nta kibazo cy'amafaranga kiri hano
mutsinda bakunzi ba pere bishime nta kintu muzabusaba ngo ntitukibaye apere bahamafaranga niyo niyo bafite abakinnyi bose sidese ngo rwabwiye ngo uko mubizi ngenge mbabeshye imyaka twabanye ngenge mbabeshye bati oye so nta bindi bintu tuvugana sinyira discours ndende mbabwira twebwe turahe azamu igomba kuvamo igomba kuvamo Claude Tissau ndiyo abafana rero twereje kuri kote y'abafana rurenga niho ibintu bishyushye niho ibintu bikomeye cyane ejo mu myitozo Jarene nawe yarahari yarahari yewe mbere yuko ajya mu bafana nabaza kuvuga mu kibuga hari amakuru namenye muri ekipe ya PFC amakuru y'ingenzi cyane ku cyo umutoza arimo gutekereza uburyo agomba guhindura ekipe impinduka ashobora gukora kuri ekipe yakinnye nazamu ku mukino ubanza ruvu yanga irini ya defense nta kintu azayihinduraho na kimwe ntabwo igomba guhinduka iriya mediane hari ikintu gisaba impinduka kizabamo umutoza ngo aratekereza ko ashobora kuvana ku ruhande rw'iburyo witwa muzungu akamuvanamo ntabanzemo bigahita binagira impinduka muri mediane mvuko bigomba kuba bimeze ko muzungu ntabwo ngo yakinnye neza kuri azamu mu mukino bampaye amakuru ko Seydou Daouda Youssef ari nasimburwa hagati mu kibuga urumva bambwira ko umutoza ngo atekereza gukina iyo bita 4-4 de Los Angeles ku ruhande rw'iburyo nihava muzungu nta mukinnyi w'iburyo uzajyayo umva ukuntu ekipe ngomba kubipanze mbere na mbere mediyani igomba kuri mu bakinnyi bane mama ntituzi abana ariko banyaruka bazi gukina icyo bita Pavel Nzira muti wa defense Clement na Yunusu yego noneho Kirengero Gilbert na Kagenge ndetse na Claude iyo ni irinye y'abakinnyi ya defense nta bihinduka tujye ku yindi yabane noneho nk'uko birimo yabane rumva ukuntu bimeze mediane ya 4-4 de Los Angeles uko nigomba kubimeze hagomba kuba harimo nimero gatandatu umwe Domitien ubu ni Daouda muri kiperateri wa hatari ukomeye Yusufu Daouda Seydou Daouda Yusufu umunyagana hanyuma abamediateri bandi babiri bakaba bari hagati mu kibuga ariko basa nk'aho batandaraje bagana mu mpande gatoya niyo Rosange yego Rosange ivuga ngo arya bayita umwashi iyo bita umwashi niwo mwashi mu kinyarwanda cyangwa ni umutemeri Rosange ni umwashi mu kinyarwanda iyi niyo mediane ya 4-4 de Rosange yimanukire imanukire abakinnyi kuba nimero gatanu Seydou Daouda Youssef abamediateri babiri bo hagati bagasa n'abatanda kugana mu mpande to bagatandaraza bakagura iki uwa mbere ni uwuhe uwa mbere ni Ruboneka Jean Bosco atandaraza agana ibumoso iburyo ni ukuvuga ngo kugira ngo abantu bakurikira radiyo babyumve urabona ukuntu V y'umukinyarwanda ishushanyije ni ukuvuga ngo handi hasi V uturongo tuba tubiri duhurira hari aniho Seydou ni kwa Seydou hanyuma ubwo V ufite uturongo tubiri akajya iburyo akajya ibumoso akajya iburyo akajya V ebyiri ubundi nibyo wabwiye V ebyiri ubwo rero ntege kubanza gusobanura nyine ubwo ireba hasi hasi hambere hayo ni Daouda abagana mu mpande rero hanyuma umwe ni Ruboneka undi ni uwo bita Richmond Lapte n'abamediateri bombi basatira Ruboneka murabizi neza cyane ko guca mu mpande ni ibintu rigana aragira ati ngo bayita ingirwamwashi ngo banze kubayita ingirwamwashi kinyarwanda cyiza Ruboneka na Tarik na Richmond Lapte basa n'abaca mu mpande ariko bari hagati mu kibuga turabyumvikanaho na mediateri ameze gute basatira bombi Ruboneka urabizi ko gusatira bikunda cyane kuri none ku gasongero ka yave icuramye ubwo ni nyuma gato y'abataka bagomba kuba ari babiri aho twakwita ku icumi yego ku icumi niho hazaba hakina uwitwa Mamadou Lamine Ba yisanzuye Los Angeles iyo ukinye 4-4 de Los Angeles ntaba winga ukenera icyakora rero arafata uwitwa Victor Mbaoma n'uwitwa Mamadou Sy abatereka imbere azamira atashye sinyeye kukubeshya ibintu birasobanutse abacumi n'umwe n'ubwa mbere muzamabonye ni sisiteme ya APR mutigeze mubona ikinisha abataka bari n'abamediateri bane ariko bane barimo batatu bagera basatira turajyana porofeseri dore ko
profit. I'm going to go to the diamond. Mugitekerezo n'uburyo bishanyo animation yo kuba match abanyamuryango b'umupira bakubwira ngo approach iyi match zaba ari iyi ariyo match tajya bawiga mu makina uwitwa niyo mugabo Claude ya mugara kugiye tabona ama overlap sasa uwitwa niyo mugabo Claude uwitwa Byiringiro Gilbert Richmond Ramti uwitwa Daudanete n'uwitwa Ruboneka bose baza gukora bya bintu bya bya byo kubaka utuzu cyangwa se bagita riboso muri football igezweho nuvango iyo riboso agasambusa ako kazu ko hagati nuvango ako kazu kuko bakabya bivuga iki niba Daruda icyambere baro zivi nyuma yo akiriyo systeme ntabwo zigomba kugenda mu kirere nabo ugomba gukora amapira mu kirere ama airballs uvuga ngo bari goma gutangira ku muzamu akayikira n'umudefenseur umwe umudefenseur umwe akayinyuza kuri Dauda niba Dauda bamufashe ruboneka akaba yaje iyo sisteme niko iba yanima iyo utangije iyo wakinye gutya ukawushugunya anga sisteme irapfa uvuga ngo ako kazi rero muri aperi umuntu akaba makuru nkavuga ngo urakoze ndanyuzwe ibi I'm going to break. Kugira ngo bimenye ahubwo ni imyitozo ya Apple y'uyu munsi kamera za stade bazikureho kuko azamufite maneko n'imyitozo bya panu maneko zaza muzapanu inguni zose mutumye rero imyitozo y'uyu munsi mukira sisteme muzakoresha kwa gatatu wa no muri ape mwitonde cyane kuko ibyitso bya panu kandi muzabafana bemerewe abafana muraza ibyo mubwira gitumiwe uyu munsi afara batumiwe mufana wa aperi wifuza ko kureba iyo sisteme rurenza ko kareka sisteme no musi wayibona sagare no musi n'umva mutoza here saa 10 n'ebyiri ku mara fara aperi byo kureba no musi pe ya ni message igenewe abantu bagenda bavuga ngo Renzo akuri muri aperi abona ngo bare amugiye azote I'm going to go to the hospital. Azamu manukanye jezi 3000 jezo kwa bafana
bagiye ku booking amatike ibihande n'ibindi ego byo kwicamo ni barafa 3000 amabendera jezi original cy'ubururu nziza cyane afite jezi nziza bwa ugererutse urumva n'amabendera na kanyenyeri bazafite urugero basavinga amajuice buri kanya amajuice iyo uzabonera muri stade amahoro ibaza bariyo bice 3000 bica ahantu hamwe bafite banderole ya za reka tujye kuyakurikirana no muntu yamutse uvuze indi nkuru nyuma y'iyi ujya umama kuri izewe abazongera kwicara neza.